singaya matatu singaya matatu niyo rosa iyi imvura iguye singaya kugira ngo imvura itanyica. Uyu muturage atuye mu kagari ka Murambi mu murenge wa Cyato avuga ko mu nzu wenyine ikintu ngamategura yisakaye yarashaje cyane kuburyo imvura iguye yorosa amasashe kugira ngo abone uko aryama. Avuga ku kibazo cyakigeje ku buyobozi nyamara ntibagira icyo bamufasha. Ariko bananiwe kuma amabati abandi barabubakiye banga kuma amabati banga kuma n'itara ry'umuriro umuriro byose barabinyimye. Iyi imvura iguye njyewe nzana ishashi nkirenza hejuru hejuru y'uburingiti kugira ngo imvura itansinda mu buriri. Ubwo rero imvura ngateka mu nzu hose imvura yahita nkabona ngakuraho ya mashashi. Ubwo se ni byiza bankoreye barandenganyije. Ntabwo sinzira nasinzira gute kandi imvura iri kunyara mu matwi. Nasinzira gute iyo mbuzi ishashi singaya matatu niyo rosa iyi imvura iguye singaya kugira ngo imvura itanyica. Ubwo se baragira ngo nzabigenze nte? Ubuyobozi ntako nabagize n'itara ryanjye bararinyimye abayobozi barareba abandi barabubakiye ariko njyewe banze kunyubakira icyo nacumuye ku Mana sinkinze. Ntabwo bambwira baravuga ngo bari kubirebaho gusa. Icyifuzo cyasangiye n'abaturanyi be ni uko yakubakirwa kugira ngo imvura itazamutsinda mu nzu cyane ko afite inzu zimeze nk'ize z'amategura ubu ngo zamaze gusanwa ngo niwe usigaye wenyine. Njye ndifuza ko banyubakira nk'ubu ngubu imvura ntizasinde mu nzu. Ubwo se nubwo meze gutya kugira ngo imvura isinde mu nzu babona ko ari amajyambere abandi bari kujya mu majyambere nanjye bakamuza bakameza mu gipfuko. Njyewe mbona bikwiye nyine nuko mbona abandi bose bafite inzu z'amategura bagiye babavugururira ngo bise neza nyine mbona bangamiwe. Njyewe kubera ko ndi umuntu njyewe numva leta yakamwitayeho ikamuha amabati yo kumuvugururira igikamba kubera ko urukanka rurahagaze ariko ntabwo rusakaye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyato Uwimana Damas avuga ko iki kibazo batari bakizi cyakora ngo bagiye kumusura ngo barebe ibibazo bye kugira ngo afashwe nk'abandi batishoboye. Bo bibaye byiza iyo ikibazo kinaniranye ku rwego rumwe umuntu atari yambaza inzego zose zimukwiye kuba zimufasha ikindi n'akagari akagari uretse ko wenda gafasha abaturage nyine mu bijyanye no kunoza intonde no kugaragaza ibibazo bihari hari ni wenda ubufasha butangirwa ku kagari n'ubw'imiganda y'abaturage ariko ubundi bufasha burenze ubw'imiganda butangwa kubera ku rwego rw'umurenge natwe tunganiwe n'akarere turumva rero icyaba cyiza niba atara bashe kuba yagira umuntu n'umwe wo ku rwego rw'umurenge yegera ngo icyo kibazo kimenyekane kuko ntabwo ngizi mu buryo bwihariye twazakikurikirana kandi kikakemurwa neza kimwe no kudufasha n'abandi baturage kandi nyango twagize igihe cyo kuba tubarura abantu bose bafite ibyo bibazo nuko wenda nibaza ko umuntu yazamureba tukamenya ikibazo afite cyihariye ko n'abandi baturage bahabwa ubufasha tukamukorera. Akimana Ernest BTN TV ku Cyato mu karere ka Nyamasheke. Aya macakubiri no kutumvikana bivugwa mu itorero rya ADEPR Gashenyi mu karere ka Gakenke ngo byatangiye ubwo bamwe mu bakristo bagize igitekerezo cyo gukora ibikorwa bigamije gutunganya urusengero rwabo maze bishakamo ubushobozi hanyuma bagura amakaro yo gushyira mu rusengero mu rwego rwo kubungabunga isuku y'aho basengera. Gusa ngo icyo gikorwa nticyashimishije pasiteri wabo witwa Niyibizi Alexi bituma hatangira kuvuka uruntu no kutavuga rumwe hagati y'abo bakristo na pasiteri wabo ku bikorwa by'ingenzi byagakwiriye gukorwa ku rusengero rwabo birimo kurushyiramo amakaro gufata amazi aturuka ku rusengero yatangiye kurwangiza akangiza n'umuhanda uri hafi aho hakiyongeraho n'ikibazo cy'ubwiherero budahagije bituma bamwe bihagarika ku gasozi. Ibyo byose rero ngo bikaba byaratumye havuka amacakubiri nk'uko aba bakirisitu twaganiriye kuri icyo kibazo babigarukaho gusa bakaba batifuje kugaragaza imyirondoro yabo kubera impamvu z'umutekano wabo. Amacakubiri urabona rura rusengero nta suku rufite nyuma twarakoze inama kugira ngo dukore urusengero isuku ibyo dukoze akabyanga ubaze uri kumva ari umutekano bamwe batwitse inyeshamba abandi ngo nta migisha abandi ngo bazadusengera ngo ibintu byacu ngo biyonge ariko njye nkibaza nimba twarafashe ubutunzi bwacu twitanye urusengero njye nkibaza bizayunga gute bakadutera ubwoba ngo bazadusengera ngo biyonge abafite ipango birime abafite za magazini ngo bahombe ndetse nyine urumva ni ikibazo mba dukora umurimo w'imana namave kugira ngo abantu ahubwo ari twe duhangana so iyo umuyobozi rero yifashe akavuga ngo abantu ngo twakoreye umuvumo ntabwo aba ari ibintu byiza akavuga ngo
tuzabona imivumo harabo yajyavuga ngo yarasengeye ngo ibintu byabo birahomba urumva guterana n'umuntu tukajyana kwigaburo yaravuze ngo yaransengeye ibintu byanjye biragenda ndahomba ni kibazo dufite n'ibindi bikorwa byinshi yagiye yanga ngo kuba ku bwiherero bw'abagabo aho uyu munsi turi kugenda kuyagarika mu ishyamba uraza kubabona nuza kuhatambagira sanga turangize ibidukikije urusengero ngana gutya ntabwo rufatiye amazi amazi ari kuruvaho ari kwangiza umuhanda ni ibintu biri kugaragara sanga umushumba iteka ryose atwaka imisanzu yo kujya kuri paruwasi nyamara natwe ubwacu dufite andi madeni yo muhana imbere mu itorero aho na rero uyu mugabo akora kugira ngo abone ishema adakora kugira ngo umurimo w'Imana izamuke icyo nacyo rero kikadutera ikibazo ni ikibazo gikomeye pe ko abantu bari kujya mu bidukikije kunyara ku gasozi ugasanga ni ikibazo kandi naho abantu bari yoruganiza kugira ngo bakore icyo kintu akabyanga abakristo bari koze bakora bafata amafaranga yabo bakora ubwitange bazana amakaro bashaka gukora isuku mu rusengero aya makaro nayo yahagaritse ibyo bikorwa byose byarahagaze hari ibibazo by'iterambere yadindije adashaka ko binakorwa ndetse akaba yaraciyemo n'itorero bice aba bakirisitu barasaba ko inzego zitandukanye zo hejuru zahagurukira iki kibazo zaba inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta ndetse n'inzego z'itorero ku rwego rw'igihugu kugira ngo uyu mupasiteri utavuga rumwe na bamwe mu bakristo ayobora abe yagirwa inama cyangwa se ngo bitabe ibyo akaba yasimbuzwa hagashyirwa undi urumva nimba twicaye ahantu hadakoze isuku kandi tudafite ikibazo cyo kuba tutabishobora ahubwo ari uko umuntu yatwangiye kandi ni amafaranga turi gushora duhati ni ubushobozi bwacu dushaka gukoresha no gufata amazi y'urusengero urumva urusengero twarwubatse rutuvunnye rero iyo rugiye kwangirika tubibona ariko umuntu agatuma tutakora ibishoboka byose kugira ngo turusigasire urumva ni ikibazo ikivuzo cyacu ni uko umuyobozi yahindurwa akaduha umuyobozi ushobora gukorana n'abaturage ku bikorwa by'inyungu rusange nimba koko hariho ubutabera mudufashe rwose uyu mugabo bamuduhindurire cyangwa se aba n'abandi bajyanama bo ku zindi nzego baza bamugira inama ko twebwe byarananiranye Pasiteri Nibize Alexi uyobora itorero rya ADEPR Gashenyi ni utungwa gatoki na bamwe mu bakristo ayobora kuba ari utuma mu itorero haza amacakubiri no kutumvikana ashimangira ko mu itorero ayoboye nta macakubiri ahari gusa ngo higeze kubaho akabazo kajyanye n'imikoranire idahwitse ariko ngo karakemutse naho ubundi ngo mu itorero ayoboye nta terabwoba cyangwa se amacakubiri ahari hari habayeho kugongana ku bijyanye n'imipangire y'ibikorwa byateganijwe n'ibigomba gukorwa ariko icyo twaragikosora ubwo rero iyo umuntu azanye igitekerezo nk'icyo akumva yenda ntibyakiriwe ashobora gufata nk'aho tumusuzuguye cyatuye ariko ntabwo ari byo nawe urabizi mu kiyobozi niko bigenda ntabwo umuntu yaza ngo adeteriore ibyo mwakoze mu iteganya y'ibikorwa byabije ibyuya ngo ubuge ngo yego ndabyakiriye ibyateganijwe mbishire ku ruhande kandi ababiteguye batabigizemo uruhare ngira ngo ni muri ubwo buryo nabo ntatera ubwoba ntaki dutanga rugari rwose tugahana ibitekerezo nta macakubiri ari ahangaha ntaje ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke buravuga ko iki kibazo bwakimenye bukaba bwari buzi ko cyakemutse gusa ngo niba kigihari bugiye gufatanya n'ubuyobozi bwo hejuru bw'iritorero kugira ngo iki kibazo gihabwe umurongo nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Gakenke bwananizeye Imana Jean Marie Vianney nibyo turakizi habaye bwumvikane buke ku muyobozi w'itorero n'abandi bamufasha mu mirimo kibwo turaje tuwongere tuvugane n'umuyobozi w'itorero noneho twongere tukijyanemo nkurikije uko bari baduhaye raporo batugaragariza ko gisa n'icyaha murongo ariko ubwo mwabashije kugera mukamwana tubereye ijisho mboneraho no kubashimira ubwo ndibwira ko iki cyumweru dutangiye twaza kuvugana nkakashaka uburyo ki abayobozi bagenda bakatwengera twicarana nabo kuko natwe ntabwo twifuza ko itorero risenyuka kandi n'itorero ni nazo mbaraga zacu nk'abayobozi n'abafatanyabikorwa bakomeye cyane muri ADEPR ntabwo twifuza yuko habonekamo uruntu cyangwa se itorero ryagirana amacakubiri cyangwa amakimbirane kwaba ari nako gusenyuka kw'imbaraga zacu cyangwa se gusenyuka k'umuryango ndahita mvugana n'umuyobozi w'itorero dufata umunsi muri kino cyumweru twongere dusubireyo uburyo bikemuka ikibazo cy'umwuka utari mwiza w'amacakubiri amakimbirane ndetse no kutavuga rumwe umaze igihe tutumba mu itorero rya ADEPR abakirisitu bakavuga ko hatagize igikorwa bishobora kuzabyara ikintu kitari cyiza ariyo mpamvu batabaza inzego zo hejuru kwinjira muri iki kibazo kugira ngo gishakirwe umuti urambye Gasto Nirembere BTN TV
Uyu mukecuru Kanengwa Konsesitu mu kagari ka Gako mu murenge wa Masaka ho mu kare ka Kicukiro aratabaza nyuma yuko ngo haje abana atigeze amenyana mbere biyitira isambu ye ndetse akanasabwa gusinya impapuro zazanywe n'umuhesha w'inkiko witwa Uwamurera Olive ufite ibiro mu murenge wa Gisozi aho uyu mukecuru Konsesa agaragaza ko ari akarengane ari gukorerwa ngo kuko abibona babimuturaho nkuko n'inzego zibanze ngo zitigeze zimutumiza cyangwa ngo zimenye imiterere y'iki kibazo uretse ngo kwisanga mu nkiko gusa. Ikibazo cyanjye ndaburanijwe isambu ntagurishije kandi ntatanze kuko mfite ibimenyetso byose. Isambu yanjye bandeze yuko natwaye itaka ryabo kandi isambu twagabanye ndirwa nabarenzaho nabamunyansanga n'abandi barabagabo batatu ambo ndayitunga kugeza irimo umutungo inderera abana nayikuyemo aho ndara ntaruhije abayobozi urukiko bandega mu ntara ntari iraza irabahakanira bagira kurateri bajya mu zindi nkiko bampamagara ngo barangobokesha nyoberwa n'ibyo ari byo ariko numvira urukiko none banyakuba baki rubanze bavuga ngo ndatsinzwe ikinsinda niki ari samu sinamugurishije ari nabarenzaho simbazi muri icyo kibazo akagari k'iwacu kabyumvise gatwe ndi mu nkiko ejo bundi ntabwo babizi umurenge sindawugiramo njya kuburana n'abo bantu cyangwa basaba inkuru numvise mbere iyo kugira ngo indege zifotore tubone ibyemezo bya nyuma nigeze banyura mu nzego z'ibanze nta bunzi nta kagari nta n'umurenge. Ku ruhande rw'abaturanyi b'uyu mukecuru Kanengwa bagaragaza ko abo biyitirira isambu batigeze babamenyana mbere ngo ko bazi uwo mukecuru ko ari we wahingaga ubwo butaka. Isambu njyewe nageze inaha ndi umukozi ntabwo ndi kavukire ariko nageze inaha nsanga isambu ari Konsesa uyihinga na nubwo ni ukihinga nasanze ari uhahinga mu myaka amazina amaze imyaka icumi iyo myaka icumi mazina ha nasanze ari uhahinga na nubungubu niwe uhahinga. Ibyo kuvuga ko ari kuyakwa byaba ari akarengane kuko niwe twahabonye nta wundi muntu twahabonye narahacumbitse ndahaba turasaba ko mukecuru nyine arenganwa kuko niwe twahabonye nta wundi muntu twahabonye. Naho mu nzego z'ubuyobozi nk'uko ngo buri kirego kigera mu nkiko gihera mu nzego z'ibanze Nshimiyimana Idrissa ni umuyobozi w'umudugudu wa Kabeza mu kagari ka Gako avuga ko nta kirego kuri ubu butaka bwa Kanengwa kigeze kibagezwaho. Imiterere y'ikibazo cya Konsesa ntago navuga ngo turakize cyane kuko ntago kigeze kigisirikira mu nzego z'ibanze hano twacyumvishe natwe kigera mu nkiko. Kuva 2019 ntago nigeye mbona kigera mu nzego zibanze byavuye mu rwego rumwe bikafata urundi kandi byasimbutse inzego kwa reka bivuge gutyo kajya mu zindi nzego rimwe na rimwe n'uregwa akazisangayo ndayagezeyo mu kugerayo rero wenda rimwe na rimwe benshi iyo batabonye ibibazo byabanje guhera mu nzego zibanze hasi bagerageza no kubipinga ugasanga rero inkiko rimwe na rimwe zifashe imyanzuro rimwe hakazamo no kurengana kubera ko wenda iyi myanzuro yafashwe wa muturage atabanje kubyumva neza muri we burya haba inzego z'ibanze haba abaturanyi haba n'abaturanyi ndetse n'abavandimwe burya inshuro nyinshi ibyo bintu nk'ibi by'amasambu bakakwiye kubigiramo uruhare. Mu cyifuzo cy'umukecuru Kanengwa akomeza asaba ko yarenganurwa ndetse no kwishinganisha. Ndasaba inkiko z'u Rwanda kongera gushishoza bagasubira mu kibazo cyanjye bakareba ikinsinda ni ikihe nagurishije nde nagabiye nde inze ibyemezo bafite byanditse n'umukono birihe ubutegetsi bw'igihugu na perezida nyir'igihugu papa wanjye wankuye mu mahanga ntuzananirwa kubunkiza mu Rwanda. Nsabira aba bantu bahamagaze abo bantu babo mu nshakira ikintu kintwarira isambu wampaye abamamyi murabazi ibihimbano murabizi abajura
ikindi ndishinganye n'abagabo b'amaboko ndumwe hano mu kagari kacu abayobozi ntibazandarira buri munsi ndamukamfuye aba bagabo ko ari batatu bandize muzabakurikirana. Kuri iki kibazo kandi twavugishije Harrison Mutabazi, umuvugizi w'inkiko mu Rwanda, atubwira ko uyu mukecuru yashaka umwunganira mu mategeko akamubwira igikwiye kizagenderwaho bamufasha mu kibazo cye. Inama yagirwa ni ukugira ngo ashake umunyamategeko amwereke dosiye yose uko imeze, aho byahere nabigire, hanyuma amugire inama ukuntu byagenda. Nicyo kintu cya mbere cyihutirwa ndagira ngo amugiremo inama. Hari amwita maje abo ngabo bashyizweho na leta kugira ngo bunganire abantu badafite amikoro bari hirya no hino mu gihugu, nabo yabagana aramutse adafite ukuntu yashaka avoka. Ashaka avoka bicarane, kuko ibintu nk'ibyo ngibyo by'imanza n'intuza bisaba kwicara bakareba kesi ba kesi, bakareba icyo itegeko riteganya, bakareba aho byaturutse, aho byageze, ariko biri kumwe n'umunyamategeko. Buri muntu usanzwe ntabwo wamenya uko byaje n'uko byaje. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu mujyi wa Kigali.